Uriya mugabo muremure, uriya muremure wandi bita Gahigi. Gahigi si umuzi se dukorana amabuye? Uriya mugabo izi amakuru narayakuriwe n'ejo bundi ngewe na uherutse kwirukana. Ntabwo nakirukanye, nuko kacitse buriya kagiye mu bintu bitari byapanzwe. Afande. Yego. Yagiye kukubwira, ariko sozamvemo afande, afande ni sozamvemo, sozamvemo. Rega afande, rega afande. Ndimo ndakumva. Uriya mugabo yakwihishemo, yakwihishemo. Uvuze? Yakwihishemo. Aho undi muremure twari turi kubakana igikuta cy'amabuye. Yego. Ntabwo usize papa wawe ko ari we wishe papa cya gihe yacyagiye badutuma kuri misiyo? Ndimo ndabyumva. Tukagenda, buriya bari uriya muhungu turi gukora rero yaje kukwihenura arashaka. Kirangwa byo nabyumvishe. Aho wabyumvira none. Biga Kayumbu yari papa uriya mutipe. None yaje mu gisirikare. Papa wawe rero yaramurashe. Papa wanjye ndabizi, ibyo ngibyo niwe mwishe, kuko kiriya kijama none nacyo najyaga uriya nkibona ariko. Yaje kukwihorera, niyo mpamvu ni boss ngewe nzakuguma uruhande. Ega uriya umugendere kure boss, kandi umucunge kurusha uko yagucunga. Mbega Nese ubona afite gahunda mu gisirikare? Mu bintu byamuzanye no kuza kwihorera byo birimo. Kwihorera. Yego. Nese ubona yifitemo ubushake? Nta bushake abifitemo, hasi urebona yanyiho mwitegereje. Wimba. Kwihorera byavamo, ndakumva. Uriya muntu tugiye kumurisa. Uzi ko iki cyana hariya rwose icyo cyana nishe ni bariki. Kera twajyanaga mu kabyiniro. Ari icyana amerutse kwica hariya ruguru cyari cyaje afite nk'amaneko. Umwana w'umuhungu rero. Afite umwana w'umuhungu. Ibyo ntabwo No, no. nasanga nawe yaraje kwihorera, ariko reka nkubwire. Ubwo bari gukorana n'umuhungu. Nta bintu cyangwa by'imikino umuhungu we ubwo. waramurangije. Ubwo wasanga ari nawe nishe, kuko n'icyana gisa nkaho ari kigufi ukuntu kimeze ntazi. Ubwo nabonaga na cyari kijangwe. Buriya papa we ntabwo arabimenya, yabimenye noneho yahita ariko Oya, tuzamufata uriya tumuzirike, amagambo yose azayatubigira. Azicuza no kumutana mu migani. Ni ukumuzirika mu giti akararamo. Tuzamutsa. Inzoka zimudomagura. Tuzamutsamo burushete mu kintu cyari kinzanye hano. Eh? Kimwe n'umwana amenya ari marishari, marishari, marishari wa nyawo. Eh? Uriya ni marishari, mapeti yanjye yose namaze kuyamwegurira. Bose uriya ni marishari. Uriya ni marishari, arakomeye cyane. Ukuntu ku rwego rwo namufukamishije. hejuru arandenze, nanjye ndayamanika amaboko. Ubu se bose Mbese namubwiye ngo n'inshingano zanjye zose nazimaze kuzimwegurira. Gukora ibiki se? Ubundi yambwiye ko hari umuntu wamumenyereye, ubwiye ko mwamumenyereye nawe urimo. Bose ntamumenyereye rwose, nanjye nabonaga ari akagabo gaciriritse. Urabizi ko mu bintu tugira imikino itajya ibamo, kibaho kuraza kukirya uyu munsi. Afande. Nshobora Nawe kukuvugira bikumvikana, ariko marishari nta mikino ajya agira. Uriya mugabo uramupfukamishije, igihe mupfukamisha mu mazi. Wamupfukamishije mu mazi utazi ko ari marishari? Ari marishari. Reka afande. Ikinyabupfura nacyo kibamo, nabo birumvikana. Mbeshya. Nimba Afande. wakinishije marishari ugomba gupfa. Bakinishije marishari barakuzirika hano mu bisongo. Afande. Urabizi igihano ugomba kurya urakizi, ndetse ko wenda ashobora kuza kuko barakuya ko mutarimo umuzi, ariko nta muntu ukina na marishari. Nanjye iyo mugezeho Mushyiremo imwe kuko nabonye mukubita na izo mbabazi zisaba marishari, niba birumvikana. None wamuhaye Njye inyenyeri. ntabwo nabonye uburenganzira bwanjye, ntabwo mfite, kuko namaze kubimwibwa kuko ari hejuru. Byagenze. N'inkweto ze sinazifungura atazimpaye. Akafana njye bya sinabishyigikiye kumuha inyenyeri yawe. Kuva twagera hano hari umuntu ugeze mubona wambara itisi? Kuki yari yambaye itisi se? None muraje mu Yes. kanyuraza kumubona yambaye n'ingofero yiwe ya nyayo. Afande. Kandi nta mikino uyu munsi uraza kukira, nta mikino ihari, uze kubyakira. Marishari arakubita, ntabwo ajya ababarira, kandi agukubise asiga agusigiye inkovu, biba birumvikana. Ngano ugomba kuba akabarore kabariya kugira bajye bihangana nabo, biba birumvikana. Yes, gusa sir. baraza kugutonora. Yes, sir. Kamuno baragatose. Yes, sir. Harazaho ibisebe. Yes. Uvuga wisawe urimo urarira, urimo uraririra nde? Oya, ntabwo ndi kurira. Urimo uraririra. Boss. Urimo uraririra nde? Nawe. Urimo uraririra nde? Afande. Kuzana ibintu by'imikino. Afande, afande. Nubwo birumvikana. Yes. Wenda marishari ashobora kuza kukubabarira. Yes sir. Kandi yabyumvise ko n'icyombo kiriho hano kiraregeye, kandi nawe ufite icyombo. Ntabwo nongera atabyumva. Uzongera kumenyera marishari. Ntabwo Rero nzongera. birumvikana. Yes sir. Ikiboko kiraza kukirya. Yes sir. Ikiboko kiraza Yes. kukirya, kubyumva. Yes sir. Ujya kuzana ibintu by'imikino, haguruka tugende, turafata kandi amakuru kugira ngo wayumvise iyo mikino n'umuri, kandi uzihangane ntuzicuze, kuko marishari nta muntu ujya umumenyera. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes, sir. Murare, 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 murare. Ibiziriko binini cyane. Muri ready? Yes, sir. Ariko mbona mudafite uburakari mu maso. Uraba ufite, boss. Ko nta burakari mu maso? Afande, ngewe ipusi yanjye yarapfuye. Niyo wakundaga? Eh, niyo nakundaga mu buzima. Yakurakaje bingana iki? Sha, yarapfuye, yarandakaje bya hatari, numvaga nakwica n'umuryango wose. Rakara rero bya nyabyo. Yes, afande. Wowe niki cyakurakaje mu buzima? Bafashe imbwa ku ngufu, afande. Hashize igihe kingana iki? Amezi 2. Ntabwo urabyibagirwa? Ntabwo nabyibagirwa. Ntabwo urabyibagirwa? Reka, reka. Rakara noneho aka kanya bimere gutyo, biri kumvikana? Yes, afande. Narafashe ako kanya. Yes, afande. Rakara, rakara mu maso. Yes, afande. Rakara, gira isura ndende, gira isura Yes, ndende. afande. Rakara. Yes, afande. Rakara we. Cyajya njya kwiba ibisasu, birangira bamfashe. Birangira Biba bamfashe. byarambabaje, afa. Ibyo byakubabaje? Iyo byarambabaje. Igutera n'amarira n'agahinda, igutera n'amarira n'agahinda. Kunyegamisa, winyegamisa. Yes, afande. Winyegamisa. Yes, sir. Reka kurira. Reka kurira. Yego. Kanyamye niko mama. Garagaza isura iri sérieux. Wivuga, wikineka, wikineka. Besire baseri, funga salute. Umuvandimwe wanjye yarapfuye. Iki cyakurakaje? Yarapfuye Mfite agahinda umuvandimwe kenshi. wanjye. Yaguye mu gisirikare se? Yewe. Yaguye mu gisirikare? Yewe. Keneye iki? Kwihorera? Yewe. Keneye kwihorera? Yewe. Keneye iki? Zihorera kuri bande se, ko twebwe tutajya twibara? Dushaka amahoro, dushaka amahoro, birumvikana? Yes, sir. Birumvikana? Yes, sir. Rakara rero mu maso. Yes, sir. Rakara mu maso we, niwe ndi kubwira. Funga salute. Cyakurakaje mugabo mu buzima? Yabuze ababyeyi. Wabuze ababyeyi? Wabuze ababyeyi? Yabuze ababyeyi. Wabuze ababyeyi? Yego. Wabuze ababyeyi? Yes. Bivuga, bivuga cyangwa uvuga agahinda, bivuga. Mfite agahinda. Ukuri k'umwana ukaho amenyo ntabwo yashuka, urebe icyo yavuyemo, winyereka amenyo. Wabuze ababyeyi? Yes. Wabuze ababyeyi? Hashize imyaka 10. Bakoraga iki? Ibyo ntabwo ari ngombwa. Bari abahinzi. Bari abahinzi? Ufite ibintu by'ibinyanga cyane, umuntu abeshya, ariko nyine kuba sérieux. No. Basereye mu maso. Yes, sir. Basereye mu maso. Kandi kamubwire, ugomba kumenya neza aho kunsekera wamenera. Biba birumvikana n'undi mo ndabwira. Yes, sir. Ntukansekere rero. Yes, sir. N'undi munsi. Yes, sir. Yenda gake. Yes, sir. Basereye mu maso. Yes, sir. Ese muri ready? Ese muri ready? Yo kumoka ntabwo muri imbwa aho ngaho. Biba birumvikana? Yes, sir. Tsindagira ijwi hasi. Yes, sir. Mwese muri ready? Yes, sir. Mwese muri ready? Yes, sir. Isura risereye mu maso ndashaka. Yes, sir. Isura risereye mu maso ndashaka. Yes, sir. Ikintu gitumye muhagarara aho ngaho kuko ikigaragara cyo mwarurangije. Yes, sir. Kutamwagerageje. Yes, sir. Amashyi yanyu ngo mwite YouTube si ntabwo mbabwira amashyi, ntabwo mbabwira amashyi, babwe salute. Kanya n'umuntu mwakinishije, n'umuntu mwamenyereye muto. Yes, sir. Biro birumvikana? Yes, sir. Kumuvuga ngo bari kurira se? Yes, sir. Mwakinishije Marshal? Yes, sir. Mwanyereye Marshal? Yes, sir. Mwakinishije Marshal? Yes, sir. Ubona natinyuka harimo babiri mwamukinishije. Yes, sir. Namubonye ariko ngira n'ubwo abafana. Muba mugomba kubaho akari mu beseri. Yes, sir. Yes, sir. Bana amaboko usiko batera akaboko gutya gutya, nyira akaboko kameze gutya. Yes, sir. Akaboko kabigira mukagira gutya. Yes, sir. Ukoresha indyo. Yes, sir. Ukoresha indyo. Yes, sir. Indyo mugira akaboko gutya, igishushu kuri mwe koresha imoso. Yes, sir. Zembe akaboko gutya, mwese mwe, kabiri, gatatu, akaboko gutya, zamura gutya, manura, zamura, manura, zamura. Ikigaragara cyo muri leta. Yes, sir. Igiye kwakira Marshal. Yes, sir. Marshal ndaje, rimwe, kabiri, gatatu, akaboko ugomba kukamanura gicucu, biba birumvikana? Yes, sir. Kabiri, gatatu, ukajya gusubiramo, manura, manura. Marshal ndaje, munyakire. Yes, sir. We, Marshal ndaje, munyakire. Mumarika amaboko mu hejuru, biba birumvikana? Kabiri, gatatu, Marshal ndaje, munyakire. Yes, sir. Subiza hejuru, subiza hejuru. Marshal ndaje, munyakire, rimwe, kabiri. Uko bikora mu matwi niho batera isari, mu matwi niho batera isari. Wapi, fani? Sari ntabwo bayitera mu matwi wanjye, bino birumvikana? Birumvikana. Bino birumvikana? Yes, afande. Sari bayitera ku gahanga. Yes, afande. Tumusogeye, bino birumvikana? Yes, sir. Uburenganzira bwo kwimanura. Yes, sir. Ni ubwo burenganzira. Yes, sir. Ariko mutavuga mwabaye iki? Yes, sir. 2, 3, 8, 9, 6, over. Afande Marshal, welcome. Umusirikare afite impamvu. Niyo mpamvu. Afite impamvu arimo arakumenyera n'umwana gutinya. Amenye ntinyitse ndarwaye ndaryamye. Gira vuba vuba kandi. Gira vuba vuba. Tumetse nagume hariya. Kaze ngiye kumuragira. Ku rukuta tuzaduhuza na bagenzi bacu kugira dutere imbere. Amazina yanjye nitwa Marishari umuhungu w'Imana. Yes sir. None ko mbona mufite ubwoba, muzajya ku rugamba bikomeye cyangwa muzajya mwumva isasu rivuze muhunge? Oya. Nawe. Abafite ubwoba ni bande? Nawe. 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 Byiza cyane. Witwa nde? Gahigi. Bumi. Wewe witwa nde? Wewe witwa nde? Naboti. Naboti. Bayita Naboti. Afande. Witwa Eric Afande? Eric. Afande se urishyize wari Yesa. Wewe witwa nde? Njye banyita Salomoni. Bwiye cyangwa bimeze ni nge mugaba mukuru wanyu nitwa General nko nababwiye Marshal. Uyu General agiye kunyungiriza. Mu minsi iri imbere turabereka nkuko bikwiriye mujye mukorana nta kibazo, twese tugirute twiyumvanemo. Hari abantu bagerageje kare ndi kumwe namwe bantera inkonji bampfukamisha mu mazi baramvuruguta nyine nk'umuntu mushyashya, bazi ko turi kimwe ariko n'undi turi kumwe. Abo bose nagakwiye kubahana ariko aho hantu ibyo bintu nabonye nagakwiye kubahana ariko ntibikwiriye. Ahubwo nshaka ko tuba umwe tukigana bagenzi bacu mu muco n'ikinyabupfura bijye bituranga. Yes sir. Gusa ntimuzongere kujya musuzugura bonye, kuko gusuzugura umuntu wese nicyo yakora n'ububasha afite. Yes sir. Murabyumva? Yes sir. Yes sir. Murabyumva neza? Aye musinzire byagenze ute? Murashonje? Oya afande. Numvise ngo mufite ikibazo cy'imirire n'iki, ntumurwa naje ibisubizo biraboneka. Tugiye kujya turya, tunywe, dukore n'umwitozo, ubundi turuhuke. Yes sir. Hari ahantu nshaka kujya gufata mu minsi iri imbere, ariko byose nzagenda mbimenyesha unyungirije nawe ajya abibabwira. Murabyumva? Yes sir. Sawa urakoze nyakubahwa. Dusubire mu nkambi, tugiye gushaka inzu kayirya. Yes. Tuzamuke tujye. Ndabashimiye. Kandi nawe urakoze nyakubahwa Marshal. Nyakubahwa Marshal. Ndabasuhuje. Muyobozi wanjye. Muyobozi wanjye. Inshingano nubwo zari ziri mu maboko yawe, ariko ubu ugiye kuzigira izanjye mw'uyu munsi n'aya masaha tugiye gutaha, nawe uraza undebera abasigara inyuma. Urabyumva neza? Yes sir. Yes. Ndumva twagenda tukajya gusoza ubutumwa twajyanye. Abandi bose bari busigare inyuma, mwa bantu mwe mumbabare. Umunsi turajya kumujyana mu nzira za bugufi aho kugira ngo aturushye asange mugire tugende tuzamuke hano mu iyi misozi migufi tugende mu rugo. Murabyumva? Yes sir. Zamuka, zamuka. Zamuka. Icyo kintu cyajya kwi Akana kumbe. Ni Rwanda. Ya nuko ni ibyatsi. Yes sir. Yesu we. Yalla. Yesu wa nyoko. Tuvuye mu ikosa ara hepfo mbabwira ko tugiye kuruhuka. Yes sir. Buri muntu wese agiye kugira ko turafata umwe ujya kuri patrouille. Mbaye rugari mujye kuryama. Nta ko ntimujyande mujye ko mutajya kutugambanira. Yagira usohoka umpa amakuru. Yes sir. Wowe ni wowe ntaye pat. Murakoze mugende. Nyakubahwa Marshal, urakoze kabisa. Nari naribi kabisa. Ni umugabo wakanutse. Marishari nta n'ubugoma agira. Kabisa. Nta n'ubugoma agira kabisa. Yarakanutse. Ariko ntukamenyere marishari wa cyana. Ubwo himitswe amakara. Yego. None Yesu we, bamaye ibiturufu. Ufite amaturufu kino we icyo kukigira va. Ukina niho bacangiye. Kigira va niba tuje hano ntimukavuge ngo nino. Kandi wowe icyo dupfa. Okay, sasa mukiri. Okay. Umusirikare ahora ari umusirikare. Dore. Nimwe muri huruza ariko. Wa mujura. Nimwe muri huruza ubwo ndapagupitse tuzanye na gato. Sawa? None erenga umuzungu wanjye wawujyanye. Itemu mukira muheza fafu. Bamwe murareba ibiki nabo mwabonye ibyo mwamapanze. Kapfe gushira manura. Kina wa nkoko. Fast ariko. Aha. Kino. Sasa uyu yakinnye bwana himitswe amakara. Umukinnyi wanjye himitswe amakara. Himitswe amakara ariko. Reba katari wako. Ni amakaro yimitswe. Imare enye. Mwazibonye? Ano makarita ngiye ndi buyatemagure. Mwe mwabibonye mu cyanyaga. Bino birumvikana. Yes. Usubye gushinzimo. Ugire fast. Imikino myinshi cyane. Wapiri y'amakara. Kwezi gushize katarabona ibiryo n'amazi mwaguze. Ngira ngo inka zarangiye none ubu ngubu muracyakina. Mari 6 na 7 bayiriye twana. Wa mutaramu n'ukiri Kamanze nyare. Kamanze nyare. Muganga wivuga ko Ye baba we, mwana wanjye we.